twizihiza ubwo itariki itaragera ni umunsi ukubiyemo ibiri ni itariki ya mbere nyakanga yitiriwe ubwigenge muri rusange kuva mu bukoroni tujya mu bwigenge bw'igihugu cyacu n'ibihugu bindi byinshi muri afurika muri iyo myaka habaye kubona ubwigenge indipendensi itariki enye nyakanga ni umunsi wo kwibohora uko byaje kuhurira mu cyumweru kimwe muri nyakanga ibyo ni ibindi nta ntafite uko ngomba kubisobanura byarikoze ariko iyo minsi n'ubwo ihura kandi ifite ibyo iyo minsi isangiye bifite n'uko bitandukanye iminsi ifite n'ukuntu itandukanye itariki nta butware rero ko bitari ngombwa kwizihiza umunsi ubanza nyakanga ngo twongere twizihize umunsi wa kane muri nyakanga dukurikirana na dutyo turabihuza ubundi tubihuriza itariki enye uyu munsi twabihurije hagati yabyo umunsi w'itariki enye nyakanga kuri benshi ntange ndimo ni ni nk'ubunani ni nk'itariki ya mbere twibanziriza umwaka abenshi none twizihiza kuko igihe tumaze guhera mirongo icyenda na kane uhereye ku itariki enye nyakanga ni ibihe byahindutse byinshi ni ubuzima bwahindutse ni imibereho ubuzima kuri benshi bwatangiriye aho ndetse n'abatarashoboye kubaho kugera kuri uwo munsi kubibuka bijyanye no kwibohora bitangiriraho ubuzima rero bw'abanyarwanda bw’u rwanda ni aho ubuhera iki gihugu cyacu gutangira kubara niyo mpamvu ntibigereranyije n'umunsi wa mbere utangira umwaka uyu munsi ni umunsi wa mbere ndavuga itariki enye nyakanga ni umunsi wa mbere utangira ubuzima bw'igihugu ubuzima bwa benshi nk'uko byagenze rero no nyakanga itariki ya mbere tubona ubwigenge hari byinshi bikwiriye kuba byarahindutse bikwiriye gukomeza guhinduka duhereye atariki ya kane ya nyakanga tariki ya mbere nyakanga imyaka myinshi yishize byiswe ko twahawe ubwigenge uko iminsi igiye itera imbere tugenda dusa nkaho twabishubije abari baduhaye ubwigenge ngo nimwikomerereze n'ubundi ntitubishoboye bitwara ko baduhaye ubwigenge barabisubirana dusigara izina ry'ubwigenge ubwigenge nyakuri butwarwa n'ubundi n'abari babutubujije uko ni ukuri ntabwo ari twe gusa iyo ugiye kureba hirya no hino niko bisa nk'aho ariko byagenze abantu babonye ubwigenge mu izina barabubura mu by'ukuri itariki enye rero nyakanga ibyo mwita kwibohora murashaka ko tuzibohora tukabisubiza nanone abari batumye bimera gutyo cyangwa se abantu bakwiye kuba biteguye gukora n'ibiruhanije byatuma bakomeza bafite uko kwibohora mu maboko yacu ibyo ni uguhitamo mugomba guhitamo uko mubaye nimushaka kubaho nabi muzabaho nabi ibyo biranoroshye cyane mushaka kubaho nabi ntavunika ubwabyo kutavunika agira icyo ukora bikubeshaho kukwa nabi ntabwo bivunanye rero ibivunanye ni ukubaho neza kubera ko kubaho neza urabikorera urabivunikira